Kubana nawe, Imana ibaha umugisha. Aba bose ureba ntawe urenda gusohoka, ntabwo dukorera kuri saa sita, ahubwo dukorera mu gukunda abashyitsi. Isanzure. Haleluya. Isabato nziza, umunsi w'umunezero. Isabato nziza kandi umunsi w'umunezero. Shimiye Imana, ni ubwa mbere ngeze hano hantu, ariko icyo nshimiye Imana nuko nsanze hari abantu dusangiye inzira ijya mu ijuru. Nari naragerageje ngera ku mushuti wanjye witwa Bararendeza, ariko hari ukuntu baje badukatisha nta map cyangwa se n'igishushanyo, nyoberwa kwa Bararendeza, ariko ndavuga nti twaharenze, aho turi aha ngaha twaharenze. Rero nejejwe no kugera mu Kinigi. Nkigera hariya hanze nabonye ukuntu mufite imbuga nini, mufite urusengero rwiza runini. Shimira Imana ko ifite abantu bayo, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Reka rero nshime ababwiriza bagenzi banjye bambanjirije, korali hano New City, ababimbuzi, Desert n'abandi turi buze gufatanya nyuma ya saa sita. Imana ibaha umugisha. Mbonye umurimo munini korali zikora kugera kuri ibi bintu byose mwaravunitse, ariko nimuhumure, mukorera Imana izabahemba. Ntabwo leta yahemba abarimu ngo ihembe abantu bose bashoboka, Imana izananirwe guhemba abayikorera. Dukorera Imana izaduhemba kandi umuntu wese akanyurwa, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Kandi ntimucike intege, aho mutegeze amaso Imana irahari kandi ifite abantu bayikorera. Mbere yuko dutangira mureke dusenge. Turagushimiye Uhoraho, uhabwa icyubahiro. Iyi mbaga icaye aha iguteze amatwi uyiganirize, kandi nkuko twagusabye wowe Mwuka Wera n'Umwana mubane natwe, imitima yacu itahe ihagijwe ijambo ryawe, mu izina rya Yesu, amen. Bampaye briefing cyangwa se kwitwararika, nkiri inyuma hariya bati wibeshye urenze saa sita. Mba hariya ntatekanye ndeba isomo ririmo riruta irindi muyo mfite kugira ngo saa sita zitandengana. None umuntu unyakiriye angiriye neza, nyambukije saa tanu no muri saa sita ngo pa. Ubwo rero icyo nkora nanjye sindi burenze saa sita, sibyo se? Ansabye gukuramo, nta nubwo nteranye, nanjye saa sita sinyirenze. Aramperekeje no muri saa sita mu kadomo ngo pa, ati saa sita nawe urebe uw'inkoni ubushoje. Ngo rero umuyobozi ni Musanze koko ndisanzura. Ntaruko mwa ndisanzura. Aya manywa mureke tubumbure ibyanditswe byera. Ikindi kintu nabonye ntaragenda, mwa bantu mwe rero niba Fideli wa hano atarabibabwira, iyo turi aha hantu hitwa hera, hitwa hehe? Umuntu wese uhari, sinshaka guhindura icyigisho, aturiza Imana, sibyo yemwe? Nabonye ibintu bitandukanye n'iby'iwacu byinshi byiza, ariko icyo ngicyo cy'iwacu ntitukigira. Nta muntu ujujura mu rusengero. Impamvu nini waba ufite uko ingana kose, aha hantu hitwa hera, abantu bose bahanga amaso hano ngo hari barebe ko umutambyi hava amahoro, kandi buri muntu wese mu ishyanga rya Isiraheli hawe umugisha. Murankurikiye? Iyo Abisiraheli babaga bicaye aho ngaho muri bareba hano, babaga bareba kuri efodi. Aroni cyangwa abahungu be babaga bambaye yabaga iriho amabuye 12 hano mu gatuza, ibuye ryose rihagarariye umuryango wa Isiraheli. Kandi iyo yabaga havuye bakabona amabuye yaho aracyashashagirana nta ryahinduye ibara, bamenyaga ko Uwiteka bemeye muri uwo mwaka. Rero buri wese ajya asengera mu mutima aho ari rwose. Bya bintu ubona abantu rwose baba bafite umunwa wabyimbye byabananiye guceceka, oya, mujye muturiza imbere y'Imana. Kandi pe mubikora umuco. Abagatulika ntibajya bajujura, abasilamu baragenda bagakora ibyo bakora, abayehova bo wagira ngo umunwa bawusiga imuhira. Kubera iki twebwe iteka muri iyi nzu y'Imana usanga twuzuye kujujura? Use mwatangazwaga nuko New City ifite abaririmbyi benshi? Hari izindi kora ziba zifite abantu 70, 80, baranabonaga bari muri 40. Ubutaha rero bantu b'Imana, kujujura hoya, mujye mutuza. Mukanya igitaramo kiraje kibe ibikobwa kobwa, gufana nk'abafana Rayon Sport hoya. Aha hantu hitwa mu nzu y'Imana, tujye tuhaturiza. Aya manywa umutwe w'icyigisho uravuga ngo unambe ku Mana. Ukora iki? Ukora iki? Unambe ku Mana. Ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi n'ibitekerezo kugira ngo saa sita itancika, ariko iyobokamana iri ngiri rye nsangiye namwe, kuva kera kose cyane habayeho abantu dusoma bariyobotse kandi bararyiyemeza, batangiriye inzira namwe murimo. Ariko ikibabaje cyangwa gitangaje, ntabwo ariko bose bashoje uru rugendo. Ntabwo ndi bubatange ingero z'abantu benshi, ariko iki kintu mwinjiyemo cyitwa iyobokamana, hari abantu benshi bagitangiye nk'uko mwagitangiye, ariko benshi ikibabaje ntabwo barangije nk'uko ngo barangirize ku murongo bagombaga kurangirizaho. Umuntu arafata agatangira inzira y'Imana, akabatizwa, agashimwa, agahabwa inshingano kandi akazikora, ariko igihe cyagera muri we nta muntu bagiye inama, agatangira kubona cyangwa kwiyumva muri we hari ibyo atakemeranya nabyo muri we imbere. Uwo muntu rero aratangira akareba ko nta muntu umureba iruhande rwe, nuko ati ubwo ntari mu Kinigi kandi ariho mvuka, nkaba ndi Musanze hano nta muntu nzi, wampa kuri aka kagage gasembuye. Akakanywa kanywa agakombe kamwe, nuko ngo agafata urutorya akarurya kugira ngo ataza kugira umuntu umumenya. Aba bantu bitwa abantu basubira inyuma. Abantu bagenje bate? Reka turebe intambwe 10 cyangwa se ingingo 10 ziranga umuntu utangiye gusubira inyuma. Umuntu utangiye kugenza gute? Umuntu utangiye kugenza gute? Yemwe, nk'umuntu utangiye kugenza gute? Uyu ni umuntu abantu bari bazi ko nawe rwose amaramaje, agambiriye igihugu gihoraho, ari mu nzira ijya mu ijuru, ariko muri we imbere hahandi yafatiye ibyemezo byo kwiyegurira Imana, hahandi yafatiye ibyemezo byo kuyoboka Imana, muri we agatangira kwirwanya. Nuko dore ingingo ya mbere. Icya mbere ni uko urya muntu aba atarahindutse wese. Ntaba yaragenje gute? Ntaba yaragenje gute? Kugira ngo saa sita itancika, twari gusoma igitekerezo cy'Abisiraheli bava mu Egiputa. Ibyago byatumye abantu bafata ibyemezo byo kujya i Kanani batahazi, batahemera, ariko ibyago byari mu Egiputa bituma abantu bahaguruka baragenda. Abo bantu ntabwo bari bahindutse, abo bantu ntabwo imitima yabo yahindutse, maze Imana kugira ngo ibibagaragarize batinda kugerayo. Nuko bati tungurusumu na watermelon twaryaga mu Egiputa ntizari ziryoshye, ubu ngubu batangira kwivovota. Umuntu utangira gusubira inyuma hari amahame atemera y'inzira arimo. Icyo ni ikimenyetso kibanza cy'uko umutima we utahindutse, nuko agatangira kubona ibyo mu nzira y'Imana hari ibyo anenga, atesha agaciro, nuko agatangira gukumbura ibyaho yavuye. Ikintu cya mbere, ingingo ya mbere, ni uko umutima w'uwo muntu uba utarahindutse. Cya kabiri, atangira uko ashoboye kose kwiyibagiza iby'Imana, kandi agatangiza kwirengagiza iteka rizacirwaho abatubaha Imana. Ubundi dutangira, umuntu atangira avuga ati: "Mana, ubwo unyijije ibyaha nzaboneka mu bwami bwawe, urupfu ruzarya abanzi b'Imana ntacyo ruzankoraho." Nuko umuntu akaba agambiriye ko avuye mu rupfu ahubwo ageze hehe? Iyo umuntu atangiye gusubira inyuma rero, arareba akaga katumye afata urugendo, agafata icyemezo, akumva agatesheje agaciro atoya. Harya ubu baravuga ngo umuntu azapfa rimwe. Ndi umunyeshuri niga muri segonderi, bashyize ikizamini ku isabato nanga kugikora, nisanga ni jyewe jyenyine wanze gukora icyo kizami. Maze nari mfite umwarimu, aranyegera w'Umunyarwanda rwose uvuga Ikinyarwanda, ati: "Wakana we, ubu uriyicira ubuzima kuki? Harya ubu koko wemera ko hazabaho inyanja y'umuriro?" Araseka cyane, yari mwarimu, ntacyo nari kurenzaho. Ko habaho inyanja y'amazi, mutaraba ibigoryi ngo mupfe nabi, ubu barakwigisha bakwemeza ko hariho inyanja y'umuriro. Ngwino ukore, kuko n'aba bose bakoze hariho abazajya mu ijuru. Ingingo ya kabiri yavugaga ngo umuntu atangira kwibagiza iby'Imana, akiyibagiza ibyo gucirwaho iteka n'akaga gategereje abava mu nzira y'Imana cyangwa batarayigezemo. Petero avuga neza ubwo yanditse avuga ati: "Niba Imana izacira imanza abayubaha, abatayubaha bizagenda bite?" Amasomo nk'aya, umuntu usubira inyuma nta kintu amumarira. Atangira kwibagiza Imana, ndetse akaniyibagiza iteka rizaciraho abavuye mu nzira y'Imana. Kandi ingingo ya gatatu, bareka gahoro gahoro gukora ibikwiriye mu rwihisho. Nicyo natangiriyeho. Ukabona umuntu atangiye kureka gukora neza abizi. Muzabibona iyo umuntu atangiye gusubira inyuma. Sinzi n'impamvu natwe tutabibona. Umuntu agatangira gushaka kwimenyereza gukora ibyaha gake gake. Ukabona umudamu kera cyubaha Imana, yarambaraga akikwiza, ariko ubwo atangiye guhembwa umushahara uri hejuru y'800,000, nuko agahindura iduka yaguriragamo, nuko akabona akandi kaduka n'ubundi wa mugani gafite agakanzu kagera hano, akagenda akakipima, yajya kukambara akavuga ati: "Ninkambara ngiye ku rusengero ndaba nkoze icyaha." Mwamwumvise? Ariko simbakira akakambara agiye muri anniversaire. Nuko abisi rero bati: "Oh, wambaye neza, turabona wambaye neza." Nuko bikamuhesha uburenganzira mu mutima yo gutangira gukaresa ibyaha, sorry, gutangira gukabakaba ibyaha, ati: "Na ka kandi ka mauve nasize ejo nzajya kukazana," akatugira tubiri. Batangira gutinyuka ibyaha gake gake gake, nuko bikaruha bikaba ikintu kinini mu mitima yabo. Kandi iyi ngingo ni ndende cyane, bihunza umwanya wo gusoma igitabo cy'Imana cyangwa ijambo ry'Imana. Kaba umuntu nta hantu agihurira n'ijambo ry'Imana. Wamubona aseka ukabona rwose araseka nk'abakarasi, kandi wari umuzi ko ari mama kanaka. Wamubona avuga ukabona aravuga nk'abantu basanzwe. Inama zituruka muri iki gitabo batangira kuzihunza bene abo. Baba bari mu cyanya cya Satani, kandi bibagirwa amagambo umugaragu w'Imana yatwandikiye ngo mube maso kandi mugenze mute, mube maso kandi mugenze mute. Iyo umuntu atandukanye n'igitabo cy'Imana, aba yanga ko kimumurikira ngo kimwereke ko ibyo atangiye gukora ari bibi, agishyira ku ruhande, nuko agahumiriza agatangira kubaho. Ubwo iyo abigenje atyo, aba avuye mu rugo rurerure rwubatse kandi rumuzitiye, aba agiye hanze, ibirura, ibisambo, ibikoko, ibyonnyi byose biba bimwitegeye, aba ari mu kaga ko gupfa. Kandi ikintu gikuru kizakwereka umuntu usubiye inyuma, izindi ngingo nushaka uzibagirwe, atangira kwihunza abantu b'Imana cyangwa abantu bayobotse Imana. Iratagisi irimo kanaka, ntabwo ndi buyigendemo, twagenda turirimbira twigisha amigisho, nta giparu wasangamo. Niba muri mu muganda, oya sinegerana na kanaka, burase muravuga iki? Nibiri atangira kwihunza abantu bari mu nzira y'Imana cyangwa abantu aziho ko bafite mwuka w'Imana, tangira kubagendera kure. Ingingo ya gatanu, batangira gucogora, ntakomeze gukora ibikwiriye. Nkuko nabibabwiye mu ngingo ya gatatu, igitabo cy'Imana cyo baba barataye kure. Kandi aho baganira iby'Imana hamurya mu matwi, akumva adakeneye kuhagera. Reka mbabaze, ibi mvuga ntabwo ari imigani. Buriya umugabo winjiye umugore w'abandi, abantu babimuvugaho cyangwa bihwihwisa ari umuntu muzi, ari umukirisitu, muyobozi yabacaho hariya hirya agahita abahamagara ati muraho muraho muraho, mutamubonye. Yemwe aciye hariya, muhagaze hariya, muvuye muri repetition yarahoze aririmba muri korari, yahita agupepera ati muraho muraho. Yemwe ahubwo arababona akihisha, akiretira ati reka barangize kariya kanama kabo. Kandi niba yajyaga hano hepfo ku bitaro, asubiriye inzira izamukiye akazazenguruka, ariko ntabonane n'abantu b'Imana. Intambwe ya gatanu igaragaza ko umuntu atagiye gusubira inyuma, yihunza bene se. Mu yandi magambo, atangira gushaka kubaho wenyine, kuko aba azi ko imibereho yabo imuciraho iteka. Kandi ingingo ya gatandatu, atangira kugenzura abantu b'Imana, ati burya Eliya nawe tujyanye mu bukwe, ateruye isahani ingana kuriya, mbese atangira kugenda kureba aho utwaha duto duto ngo tumutere imbaraga zo kuvuga ngo apu, niba kanaka nawe biriya bikora nta birenze. Niyo mvugo igezweho y'abajene, nta birenze, ni ibisanzwe. Ashaka kureba. Abasomye igitabo cy'umugenzi, hari ahantu umuntu yageze ngo abona akanuma ngo karya ikinyenzi. Ikinyenzi murakizi? Inaha ntabwo bihaba, niko bambwiye. Ikinyenzi murakizi? Akanyamanza se ko murakazi? Abakuru ngo nibo bakazi, nta muntu wo muri desert n'umwe ukazi. Ntabwo kibaga bagutunyamanza tuhari. Nuko ngo agiye kubona ngo abona akanyamanza karimo kararya ikinyenzi, ngo akarebye yumva arakagaye mu mutima ati njye nari nzi ko kirira amasaka n'uburo, kirira utuntu twiza, akanyamanza gatinyutse gutya gute kurya ikinyenzi. Niko rero umuntu usubira inyuma atangira guciraho iteka akanyamanza, azi ko nyine gakwiriye kurya uburo, amasaka, utuntu nk'utwo. Iyo akabonye karya ikintu nk'icyo atangira kukibazaho. Niko n'umuntu usubira inyuma iyo abonye umuntu w'Imana ari utuntu atamukekeraga ko yakora, atangira kugenda akomera mu mutima akavuga ati okay, niba n'akana kakora biriya, Ubu se nkanjye wa mugani ndakora ibirenzeho. Mwabyumvise yemwe? Abantu b'inyuma tukiri kumwe batashye. Ingingo ya 7. Kubera izo mpamvu rero ko batangiye kwihunza abantu b'Imana, ntabwo abaho wenyine, ahindura groupe agatangira kubana n'ab'isi. Mwabyumvise yemwe? Ahindura groupe agatangira kubana n'ab'isi, nuko bagatangira kumukomeza mu byo yagiyemo, bakamuha karibu muri koperative nshyashya yagezemo. Maze afatanya n'ab'isi kugira ngo bamutere inkunga mu byo arimo. Kandi ingingo ya 8, kubera ko yahinduye groupe n'ibiganiro birahinduka. Niki yemwe? Niki? Ugasanga ni umuntu wakoraga ku byuma nk'uku, ahora ashaka uturirimbo tugezweho kugira ngo azatoze abantu b'Imana n'ibiki. Ako kanya ahita amenya Koffi Olomide, ubwo niwe mucuranzi ukomeye nzi, ubwo nagarukiyeho, agashaka ibindi biririmbo biriyo, kuko yamaze guhindura groupe, atangira kuganira iby'iki. Ugasanga umuntu ari mu mahana n'impaka za Man U na Man City, ku buryo wagira ngo niwe ubihagarariye inaha ngaha mu Rwanda. Ugasanga umuntu yahindutse undi muntu. Ibyo nubibona cyangwa nutangira kubyiyumvaho, umenye ko umwuka w'Imana atangiye kugutunga urutoki. Kandi ikibabaje, ibi bintu bishobora kukubaho mu myaka 8, 10 ukiri hano mu itorero, utararekura ngo utahe. Niyo mpamvu ngiye gushaka amasomo abiri asoza. Ibi bintu bishobora kukubaho imyaka 5, 8, 9, 10, ari uko uteye uza gusenga, ariko muri wowe warateye umugongo inzira ijya mu ijuru, ahubwo ugamije usubiye mu Egiputa. Imana yigize kubwira Abisiraheli, muzabisanga muri Yeremiya, ubwo Yeremiya yahoraga ahanurira uriya mwami waba turamenye, uzayoboka umwami w'i Babuloni, uzayoboka umwami w'i Babuloni. Ageze igihe arababwira tumva rero, nibabatera ntihazagira umuntu uhunga usubira hehe. Bantu basomye, ntihazagira umuntu uhunga usubira hehe. Kuki? Oya, ntihazagira umuntu uhunga ajya hehe. Mu Bisiraheli bari barabujijwe guhunga basubira mu Egiputa, byari bifite ubundi busobanuro. Muvandimwe, ahantu wavuye mu byaha, Imana iragusaba ngo uko wamera kose ntuzongere kuhagira ubuhungiro bwawe, kuko imbaraga yakoresheje igukurayo ziratangaje. Uramutse usubiyeyo, ntabwo indahiro y'Imana yavuze ngo ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa, ntabwo yabisohoye. Ntukagire izindi mana. Iragusaba ngo ntuzasubire mu Egiputa, kuko imbaraga, amaboko n'ubushobozi Imana yakoresheje ngo igukureyo uyimenye, ntiyifuza gusubira ahantu nk'aho ngaho. Nimusoma mu gitabo cya Yeremiya, yaranditse abwira Abisiraheli atumva, ntimuzasubireyo, nimuyoboke muhungire mu bindi bihugu, ariko mu Egiputa ntimuzagire abantu muhungirayo. Ibyo bintu muzabisoma. Kandi ingingo ya 9, wa muntu atangira gukinisha ibyaha bito ku mugaragaro. Halo, halo, atangira gukinisha ibyaha bito hehe hehe. Ukajya kureba ukabona nk'aya masaha murangije amateraniro saa 8, saa 9, niba afite farumasi hano hepfo aragiye arafunguye. Ese mubizi ko ibintu bijyanye no gucuruza ibintu by'imiti hari icyaha? Siko bavuze bikatange, kandi ubundi yarafungaga. Mukaba muje mu materaniro, ukabona afashe akagare aragiye hepfo Musanze kugira utundi tuntu arangura, kubera ko ari imiti, ari farumasi, aricyo kintu afite. Mbese uwo muntu atangira gukinisha ibyaha bito bito, kandi uko abikora bigenda byica umutima, bikageza igihe umutima ugwa ikinya, n'ibyaha binini akabikora nta rubanza rumucirwa. Muneze amatwi, ab'inyuma banteze amatwi. Atangira ku byaha bito gake mu rwihisho, akajya ahabona, akabona abantu nta kintu bavuga, ahubwo yize kwambara neza, akagenda akora utuntu duto duto, akabona nta. Ibyo biratuma arangurizwa mu byaha by'inkoraruguma, kandi umutima umucira urubanza agasanga warasinziriye. Umutima umukomanga uti ibi ntabwo ari byo, kuko abimazemo igihe. Mwuka Wera areba imyanzuro yo mu mutima wawe. Iyo abona rero wasubiye inyuma, nta kimutangaza. Reka mbabaze, umuntu urwaye mu mutwe akaba afite ubwo burwayi, aje hano agatukana igitutsi icyo ari cyo cyose, hari uwo byatangaza? Ariko aba hano bo baseka, nabibonye. Abantu bo haba aha ngaha turi baseka, nta gitangaje, kubera ko niko ubundi ni ibyo akwiriye kuvuga, si byo se? Si byo? Ahubwo igitangaje ni ukubona nkanjye ari igihe ukoze icyo kintu. Rero Mwuka Wera nta kintu kiba kimutangaza, we aba areba uyu muntu yarasubiye inyuma kuva kera, igihe atangira kwihunza abantu b'Imana, igihe areka igitabo cy'Imana, igihe areka inama nzima, ubu aba yitezweho gukora icyo akora, icyo akora. Reka mbabaze, bizwi neza muri sosiyete muntu ko umudamu uca umugabo w'inyuma abakoze icyaha, nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Ariko ni iyihe nama y'itorero yamuca itamufashe cyangwa atatwise? Irahari. Ibyo ni ibimenyetso karundu uvuga ngo ariko mumbeshyerera iki? Siko bimeze? Siko bimeze? Ariko mbabaze, buriya umugabo we ubizi neza ko ibyo bintu abibamo, uriya mugore iyo atwise biramutungura? Biramutungura. Ahubwo aravuga tumva hari harabuze ibihamya, ariko noneho nabo nabwiraga ntibanyumve, dore ibibaye. Siko bigenda? Niko na Mwuka Wera, iyo uri aho ngaho ugikomeza kureba ko bakureba kugira ngo ubone gukora ibitakwiriye, ubundabunda ubundabunda, y'icyo kintu kibaye ntabwo Mwuka Wera atangara, kuko igihe usubira inyuma Mwuka Wera yari ahari kandi yarakurebaga. Murumva yemwe? Ahubwo wari waratinze kubera ubuntu bwe akwinginga ngo arebe kuzagaruka, arebe kuzagenza gute uzagaruka. Ntambwe ya 10, za sita zari zigiye kugera. Intambwe ya 10, iyo rero amaze kumenyera ibyaha arerura akajya ku karubanda. Arerura akajya hehe? Arerura akajya hehe? Burya nubibona ujye uvuga ngo amaze imyaka 100 inyuma abyirukankamo. Hari igihe Samusoni yigeze gufata intara arayitatamura. Hari igihe Samusoni yigeze kujya ahantu arimbura ibishyitsi. Harya yari yaraye hehe abasomye Bibiliya? Ku ndaya. Aragenda bakomye bati Samusoni, abantu baragize ati sinirirwa nca mu marembo, afata inkingi nk'uwashingura akakarabajugunya hanze, arigenda batariko kiriya kintu giteruye biriya bintu twagikurikira. Ubundi afata za ngunzu 300. Samusoni umunsi anogorwa mw'amaso akavamo, si wo munsi yari yakoreyeho icyaha. Munteze amatwi yemwe, munteze amatwi, munteze amatwi. Mwuka w'Imana ararwaza, akihangana, akihangana, akihangana. Nyine umunsi wo gutwara inda kugira ngo isi yose ibibone, burya we aba yaravuze ati certificat arayifite. Naho umuntu arundukira akagwa. Negera ku musozo, Hoseya igice, Hoseya igice cya 8, hari cya 7, umurongo wa 8, haranditse ngo Efurayimu yivanze n'andi moko. Efurayimu ni nk'umutsima udahinduwe ugashyira uruhande rumwe. Aba bantu bateje akaga. Izina ry'Imana riratukwa mu bapagani kubera aba bantu bateye batya. Nibyo? Nukuri ntabwo ndi mu mavugurura, ntabwo icyigisho cyanjye kigomba gukora mu nguni zose, oya. Ariko birababaje kuba tujya mu iguriro rimwe turi abadivanisi umunsi wa 7 bahagarariye amahame azwi asobanutse, afite aho atangirira n'aho arangirira, atari ikintu kigoranye, tukagura ibintu bitandukanye, tukajya ku meza amwe aya abita ameza, tukarya bitandukanye. Ntabwo ino bihaba, muri abantu beza cyane. Tukajya mu kazi kamwe dukora, umwe akemera ibi undi ntiyemera ibi, bati uyu si umudive mwene wanyu. Efurayimu defoye nimwe, uruhande rumwe rugaragara nkaho ruhiye, ariko urundi ruhande ntabwo rugenje rute. Bagutekeye iryandazi rigashya uruhande rumwe, urundi ntirugerweho n'umuriro. Inaha ndabizi muzi kurya umukati kandi wa wundi ungana gutya, ntabwo ari byo ra? Ndababeshyeye. Umukati ntabwo murya umugati, mwebwe murya umukati, sibyo? None uriya mukati uhiye uruhande rumwe, hari uburyo wakoresha ugakokora hejuru hasi ntuharye. Umukati abawurya urafata impande zose ugatapfuna ukarya ukamira, siko bigenda. None uyu mwizera ugaragara uruhande rumwe kwaza gusenga hahiye, ariko twagera hanze mu bikorwa kamera akaba mubisi, harya aribwa asomejwe iki? Yemwe aribwa asomejwe iki? Defo ya Efurayimu ni imwe, ameze nk'umugati uhiye uruhande rumwe urundi rudahiye. Si mubi, si mwiza, sinzi ukuntu akoze. Izina ry'Imana riratukwa hanze kubera nde? Uyu muntu. Nukomeza gusoma iki gice, Imana yavuga iti rero ntako ntamurwaje, nzamureka amahanga mutanyagure. Agenda akiga kunywa inzoga, yaraziretse hakiriho Primus gusa, noneho yajya kuzinywa akasanga azazi n'ibitaka yuki yuki, mukubita umwice murimbure, akazinywana ubusambo kuko arabara imyaka yahombye. Ubusinzi bwe butandukanye n'ubw'abandi basinzi. Mwamwumvise yemwe? Umunsi umwe ajya gusinda gusa ataha yakubiswe, kubera ko arimo ashaka kwishyura igihe yapfushije ubusa. Nsoza, badusomeye isomo ryo mu Balewi. Perezida ndabona yabangamiwe, perezida wa korali yabangamiwe arenda gupfa, ariko saa sita ndacyayifite ntaho irajya. Ndebere ko nayirengeje. Dufite Abalewi 11 umurongo 26, haranditse ngo inyamaswa yose yatuye inzara ariko ntigire imigeri igabanyije, ntiyuze, ni igihumanya kuri mwe, umuntu wese uzayikoraho azabahumanya. Nimusoma muri iki gice cyose cya 11, muzabona Imana iha Abisiraheli inyamaswa bakwiriye kurya. Yaratangiye ku murongo wa 3 iti: "Inyamaswa muzarya n'izi: a kuzatuye inzara zigomba kuba zinagenza zite? Zatuye inzara kandi kuza iyo ni inyamaswa nzima. Ariko izo nyamaswa niba yatuye inzara ariko ntiyuze, nayo muzajye muyirya, nibyo? Cyangwa se kuza ariko ntiyatura inzara, nayo mujye muyirya, nibyo? Uku niko biteye. Umuntu wese w'Umwisiraheli cyangwa w'Umwefurayimu watuye inzara nyamara ntiyuze, ni ikizira ku Mana. Sorry, ntabwo ndimo nciteka, ariko umuntu wese watuye inzara ugira ibyo akora bimwe ibindi ntabikore, ni ikizira ku Mana. Cyangwa se umuntu wuza nk'urukwavu, rurarisha rukuza, ariko défaut yarwo ntabwo rwatuye iki? Hari umuntu watuye inzara aba akandagiye neza neza, wagira ngo niho ihene n'intama byakandagiye. Wamureba ukavuga uti: "Hano hanyuze ihene cyangwa intama," ariko wasanga aho arya ugasanga ni ingurube. Ugeze ahantu ingurube irya, batema ibyatsi bakavanga n'imitumba, bakavanga n'ibyo kurya, pururu, irarya. Ariko inka yagezamo amazuru igahagarara, inzara ikayica. Munteze amatwi. Ariko inka iyo igeze muri uwo muvure igashyiramo amazuru, isanga ibyo bintu bitaribwa, ikicwa n'inzara ikanamba, kuko yuza kandi ikaba yatuye iki? Yitekereza kurya ubugari rero, igasanga nta kuntu izabwuza, sibyo yemwe? Inka itekereza ukuntu izarya ubugari kandi yuza, igasanga ubugari butuzwa, inka igaceceka ikanamba. Ariko ingurube iti: "No, ikintu cyose mboga ni imboga," igakubita. Siko bigendara? Iti: "Imboga ni imboga," igakubiranya ikajyana. Umuntu w'Imana agomba kuba yatuye inzara kandi akaba anuza. Imana y'amahoro, Imana ikiranuka, itanga gukiranuka ku bantu babishaka, igatanga inzira z'igisiyoni mu mitima y'abantu babishaka. Niyizi abantu duteranye twese uko tungana. Niba nuza kandi nkaba natuye inzara, kandi niba utatuye inzara cyangwa ukaba utuza, mva umuhanga amaso azabigukorera. Yeremiya 4:4, Witeka yabwiye Abisiraheli: "Tumva, ndambiye gukebwa mukebwa, nimureke gukeba ibyo mwambariyeho, ahubwo mukebe ibikoba biri ku mitima yanyu." Icyampa ukabizanira Imana uyu munsi, yabigukebera. Mpampa ukabizanira Imana uyu munsi, yabigukorera. Inshuti, kuba utinze mu itorero, kuba umazemo imyaka, ntacyo bimara. Baza Imana uti: "Natuye inzara kandi nduza, ndi inyamaswa abantu bakoraho ntibabe bahumanye?" Uzi uyu muntu kumushyira muri korari, mupanga uniform mukamara icyumweru mutarayigura, ukwezi kugafata ukundi, adahinduka, adakebwe, mukayoberwa impamvu. Impamvu ni imwe, ni uko mwatuye inzara mukuza, ntabwo yuza. Yabishobora ate? Iyi myenda iracyagezweho, ibi bintu biracyagezweho. Ntibikabatangaze. Inama nabagira, ntimukamukoreho, ntimukamukoreho. Bibiri iratubwiye ngo bene abo ntimukabakoreho, bazanduza imico yanyu, bazanduza imico banyu. Imana yigiye kubwira, nari ntangiye kujya mu mwuka rero, reka ngarukire bugufi. Yigize kubwira Aroni na Mose iti: "Umva, ndambiwe iteraniro ry'abera n'abatera. Jya ku musozi, urwo rubanza ndaruca uyu munsi. Jya ku musozi, mpamagarira Abisiraheli, ntiwivange. Uyu munsi uru rubanza ndaruca rw'abantu bera n'abatera biyandu, urundekere." Maze ihageze iravuga ngo: "Abari ku ruhande rwa Musa mujye hariya, kandi uru ruhande rw'aba bantu mujye hariya, ndaje ncura urubanza." Maze Uwiteka aca urwo rubanza. Mwarabisomye mu Kubara, ubutaka bwarasamye burabamira, n'uyu munsi ntibarongera kubaho. Mwabyumvise? Mwabyumvise? Imana y'amahoro itweze kandi dutunganye. Mwayobotse iyi nzira nta muntu ubahase. Ndarebamo abagabo, abasaza, ubu abataje barezwe mu kihe gihugu? Ni hehe barezwe? None kubera iki ibi bintu byakuzanye, ugakora kositimu, ukazana abantu, ugakinga inzu, ntiwigire mu mirima? Ibi bintu wabigiyemo ukabijyamo bikarangira, cyangwa ukabireka ukigumira iyo uba. Ibyo bintu finindi ruswa na sararoga ni ukuri. Icyakora hari Imana ihindura ibyananiranye, hari Imana ihindura ibyananiranye, hari Imana ihindura ibyananiranye. Uyisanze nka wa mugore, wayibwira uti: "Maze imyaka 12 nta muganga utarangezeho, nta mubwiriza utarangezeho, ariko noneho ndambuye ukuboko ko kwizera, nkoze ku gishura cyawe, nkiza mukiza." Nibyo, uyu muntu umusanze. Ariko défaut, mutegereje ko ibyo bintu bizaba mu iteraniro mukajyana. Hoya, siga umugabo ku buriri, ugenda ubwira Imana uti: "Ingeso zanjye ndazizi, Mana mpindura." Haleluya! Siga umugabo mu buriri, genda ubwira Imana uti: "Mana mpindura, mpindura, nkwiyoberanyijeho igihe, mpindura. Bambwiye ko uhindura, Mana mpindura. Ndi umutsima uhiye uruhande rumwe, ubura n'urundi rushye, Mana mpindura." Ni ukuri, amavi asukuma Uwiteka ntazayatererana. Haleluya! Urumuri rucumba ntazaruzimya, kandi amaboko atentebutse ntabwo izayarekura. Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Aya magambo ni ayacu. Reka duhaguruke. Ni indirimbo ya 11 duhagaze. Mukiza, ngukurikire aho unshakira hose, aho ujya ngukurikire, Mwami ngukurikire. Mukiza, ngukurikire, wamviriye amaraso, nimutagira ukwitaho, jye ndikurikira. Amaraso niba utagira ukwitaho, urikirire. Urakoze Uhoraho, izina ryawe rikuru rihabwa icyubahiro. Urakoze kubw'ijambo ryawe Mana. Igice cya 8 wabwiye Efurayimu ko utamusiga, ko utamureka, umutima wo kumwanga wawubuze. Tugarukire Mana yacu, tugarukire, tugarukire. Nubundi tugusanga batubwiye kuri Imana igira neza, yibagirwa kurakara, yibuza kurakara no kugira nabi. Turengere ndakwinginze. Dufite ingorane y'icyaha kandi kiri muri twebwe imbere mu maraso, ariko uri umuvuzi munini wadukira, wadukira, wadukiza tugakira. Nyagasani, niba umuntu akora umuti ukamara udukoko twa malariya mu mubiri, amaraso ya Yesu batubwiye ko akiza icyaha, nadutunganye rwose, nadutunganye ahereye imbere kugira ngo n'inyuma hase neza. Ibi bintu wigize kubigaya, abantu batunganya imva bagashyiraho amakaro, nyamara imbere ari umunuko. Dutunganye uhereye imbere Mana, tunganye uhereye imbere, niwe waturemye, turabawe kandi nawe uratuzi kugira ngo tukugarukire. Urakoze rero kugiye kubikora, ntabwo tukurinda kukwabiza nkaho uri ikigirwamana kibyara kuza nyuma nikwa ku musaraba ngo ubidukorere. Duhere imitima kubyemera, duhere imitima kubyizera. Ijambo ntiritakare mu mahwa, ntiritakare mu nzira, ahubwo rigwe mu butaka bwiza. Mu kanya tugiye kugira igitaramo kigutaramira nyakubahwa. Reka ibikorwa byose biheshe izina ryawe icyubahiro. Reka tubone igicu cyawe, reka tubone Shekina mu nzu yawe, ubwiza bwawe tuburebe, tuburabukwe. Igihe cyose turi aha hantu duhabwa umugisha n'Imana. Ntabwo nkubwiriza kugira neza n'imico yawe, ibyo ureba bikwiriye rwose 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 ubugingo bwacu bidukorere. Turabawe, turi ubwoko bwawe, watuguza amaraso yawe kandi uducunguza amaraso yawe, ubishimirwe urakarama. Muri aka kanya dutegereje indi gahunda, ukomeze kubana n'imitima yacu, wirinde guhaba no kujya kure. Tugusabye ibi bikeya, ariko ibikwiriye cyane ubidukorere mu izina rya Yesu. Urakoze. Muri iyi si yubitswe n'ibyaha, dukomezwa n'amahoro ya Yesu. Amen. Mana ni nziza. Abinyuma muraho neza. Reka mbasabe uko musanzwe mubikora aba ariko mubikora. Uko dusanzwe dutaha kuri gahunda n'ubundi turataha kuri gahunda. Imana ni nziza ibihe byose. Ntangira nababwiye nti ni umwizera mwiza, umuyobozi mwiza, ariko mwumvise ko ari n'umubwiriza mwiza. Izi ntambwe 10 z'ububyutse, reka nzite iz'ububyutse muri uyu mwanya, ariko ni intambwe 10 zerekana umuntu uri gusubira inyuma, sibyo? Umuntu wese mu ntambwe 10 zibaye nk'amategeko y'Imana. Nje ubwanjye namwe ubwanyu hari ibyo mwatoraguye, gusa Imana iguha umugisha. Mbese ni bangahe? Ntabwo ari ikibazo cy'umwigizo, navuze ngo ingeso yacu ntawugera hano ngo aze rimwe. Ibyo ukoze rero biri kugutegekera no kukurarikira kuzagaruka hano. Ni bangahe bari kuvuga bati: "Turagushimye kandi turifuza kuzongera guterana nawe hari igihe tukigana"? Ni bangahe mbese mushimye? Abashimye, njye ndimo. Imana ihabwa icyubahiro. Twagize gahunda nini kandi y'ingenzi. Hari abo twateranye bazanye impapuro bakuye iwabo z'ishuri ryo ku Isabato, harimo Uzabakiro Jean Dodien, yaturutse ku itorero rya Gisozi, ari kumwe na Nema Miriam. Bari hehe? Bari hehe? Ngabariya hariya. Reka tubakire. Tubakiriye dute? Turabakiriye mu izina rya Yesu Umwami wacu. Imana ibahe umugisha, amen. Ariko kandi hariya turi kumwe na niba atatashe, ariko ni umuntu mukuru, ari hariya mu ishuri ryo ku Isabato. Bakiriye abashyitsi badasanzwe aha tudasanganwe, yitwa Havugimana. Arahari? Arahari? Nahaguruke ko nzi ko afite. Uriya musaza yitwa Havugimana, yifuje kuruhukana natwe Isabato, kandi namwitegereje mbona abifitemo umugambi, aracyaja mbere. Mumwakiriye mute? Turamwakiriye mu izina rya Yesu Umwami wacu. Imana imuhe umugisha, amen. Turi kumwe n'abashyitsi benshi cyane. Hari Baganizi Olivier, Semwogerere Fred, abo nabo bari hano. Muhaguruke ariko tubakire, muhaguruke tubakire. Uriya mama we ni Mukaka, niko twamwihimbye hano mu itorero, yazamukiye muri itorero nyine. Reka tubakire. Tubakire dute? Turabakiriye mu izina rya Yesu Umwami wacu. Imana ibahe umugisha, amen. Namwe bashyitsi tutabashe kumenya amakuru yanyu, nzi ko murimo, tubararikiye kubana natwe. Imana ibahe umugisha. Reka rero dukurikize gahunda yo kuranga. Ribakare aze aturangire ubukwe kandi adusezerere. Imana ibagire neza. Mbere y'uko turanga ubukwe, ntabwo twataha tutabahaye raporo.